Ngiye guhanura ubuhanuzi bukomeye. Imana irambwiye ngo nkubwire ngo yomoye umutima wawe ihereye muri nyina w'igikomere. Umuntu ashobora kugendana n'igikomere atashobora kubwira abantu, atajya kwa dogiteri ngo abwire dogiteri ngo ndababara, ariko izi komora izana ibyomoro biruta ibikomere umuntu aba afite. Irambwiye ngo irakomoye. Yahagenze umunsi nijoro ahura n'abikoreye ikiriba. Ahagenda umunsi nijoro. Urumva ukuntu ibiduhagarikisha umutima abirusha gukomera. Yego. Aravuga ati nimuture. Bati turi kwihuta tugiye Rusororo. Umva ico nkundira Yesu, ahura nabo batarashingura. Kumutanyumvise baratwikorera ariko ntabwo badushingura. Ahura nabo batari bagira gute? Batari bashingura. Ahagarara hagati bataragera i Rusororo. Ntabwo agutabarira i Rusororo, hagati yaho utuye no kugera i Rusororo Yesu arahahagaze. Niba hari ikintu gihwereza karande, niba hari ikintu cyica karande igasinzira, niyo wicaye muri Rwandeya. Ya. Nayicayemo nkayoba ndi wabazimu w'iwacu, ndakwihanije n'undi munsi bagiye hejuru, ntimuzongere kwegura umutwe. Uyu munsi ngendeye mu ndege inshuro 10 n'izi. Noneho rero nari ngeze ku ijambo rivuze ngo ibyawe Yesu azi aho biherereye. Afata umwana amuhereza nyina. Abari basize bagabanye banyuze mu maguru ya Yesu bati wa mutipe ni umuhatari. Bari basize abanyantege nke babyicayeho bati mubihambure vuba. Abandi bati bigenze gute? Ati duhuye n'umugabo uturusha amaboko. Abari basigaye ku bintu bati ntimutubwire ko ari mwene Mariya. Abandi bati ni uwo mwamumenye, niwe uvuguruza imigambi, niwe uha agaciro abantu bakambuye, niwe urema ibitariho bikabaho, niwe utegeka urupfu kuko rufite mu kiganza. Amen. Uwo niwe wavuze ngo ntimuhagarike imitima. Aherutse gukora ikindi kintu i Babuloni. Hotoidi die. Uwitwa Nebukadinezari ngo yabwiye ba Saduraka, Meshake na Bedenego, arababwira ngo ndashaka ko namwe muramya ibigirwamana, igishushanyo nabajije. Ba Saduraka baramubwira ngo twebwe twamaze kwizera iruta ibishushanyo, twamaze kwizera ishobora byose. Nebukadinezari ati ntabwo mwakora nk'ibyo abandi bakoze. Baramubwira bati twe twamaze kumenya ko ijuru atari ivangamutungo, ni umuntu ku giti cye, ntabwo turakora ibyo abandi bakoze. Guteze Nebukadinezari ngo agira umujinya, aravuga ngo ubwo ni iyihe mana yabasha kubanga? Baramubwira bati reka tukubwire, iyo twizeye dufitanye nayo amakuru. Uyu munsi nubwo itadukiza, yigeze idukiza. Uyu munsi ishobora guceceka, ariko yigeze ivugana. Duherutse guhurira ahandi hantu. Imana ishimwe ko iduhagurukije muri iki gihe. Nubwo Satani arwana, ariko waduhamagaye ni umunyamaboko. Rugaba nawe Imana imuha umugisha, kandi nawe kuwa gatatu yari ari hano. Nari namubonye kuri afishe, tuzaba turi kumwe, hanyuma biranezeza. Imana ishimwe, kandi mwese mwese Imana ibahe umugisha. Abambonye bwa mbere, nitwa Vestine Nyirapasika, ndi umugore. Ufite umugabo n'abana bane. Umwana wanjye w'imfura turi kumwe uyu munsi twazanye. Nahaguruka atere hareruye. Yitwa Ihembaneza Patrick, niwe mfura yanjye. Uriya niwe nabyaye mbura icyo mwambika, ariko ubu murabona ko yambaye neza. Amen. Turi kumwe n'umushoferi waje adutwaye, reka nawe ahaguruke atere hareruye. Imana imuhe umugisha. Nagize umugisha wo gutwarwa n'abakozi b'Imana. Amen. Ndanezerewe rero, naguwe neza mu nzu y'Imana. Mu gihe gito bampaye, ntabwo ari gito, ariko dukwiye gucunguza uburyo umwete, kuko nyuma y'ubu mfite izindi gahunda. Munyemerere murambure Bibiliya, dusome ijambo Imana ishize ku mutima. Turarisoma mu butumwa bw'Umwami wacu Yesu Kirisito uko bwanditswe na Yohana. Ubutumwa bw'Umwami wacu Yesu Kirisito uko bwanditswe na Yohana, ibice 14 ku murongo wa mbere. Ni uwo murongo turaza gusoma, hanyuma twumve icyo Imana ishaka kuvugana natwe inyuriye muri iri jambo. Ubutumwa bw'Umwami wacu Yesu uko bwanditswe na Yohana, ibice 14 ku murongo wa mbere. Reka dusome mu izina rya Yesu. Nimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Amen. Amen. Twongere dusome. Aravuze ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Amen. Dusubiremo. Ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Amen. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Tugiye kuganira iri jambo rivuze ngo nimuhumure. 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 Ibiduhangayikisha birahari, duturanye nabyo. Aho dutuye birahatuye, ariko nimuhumure. Iki ni ikiganiro Yesu yagiranye n'abigishwa be mu minsi ye ya nyuma agiye gusubira mu ijuru. Yesu ni umugabo mwiza, arazirikana. Yahaye agaciro imvune abigishwa bavunitse. Mu minsi ye ya nyuma arabicaza, agirana nabo ikiganiro kiryoshe. Aravuga ngo bigishwa, ntimuhagarike imitima, mwizere Imana nanjye kandi munyizere. Maze iminsi nibaza kuri aya magambo, ndavuga nti kubera iki Yesu yavuze ngo ntibahagarike imitima, kandi bibahagarikisha imitima baturanye nabyo? Ariko mpita mbona igisubizo, sanga uyu Yesu wavuze ngo ntibahagarike imitima, ibibahagarikisha imitima nsanga birusha gukomera. Ndafashijwe. Nsanga uyu Yesu wabwiye abigishwa ngo bigishwa, ndabizi ko mutuye mu isi, ndabizi ko hari ibyo muhanganye nabyo, ariko kandi ibyo muhanganye nabyo ntibikwiye kubahagarikisha imitima, kuko uwo mwizeye abirusha. Aravuga ngo ndabizi ko bihora bibiteze, ndabizi ko muturanye nabyo, ndabizi ko bibaha iminsi, ariko kandi ntimuhagarike imitima, kuko ibyo byose ngewe mwizeye, aleluya, mbirusha gukomera. Abatananiwe mwakomera Yesu amashyi. Nutumbira Yesu. Uzaba nkawe, bose bazamenya kubana nawe, bareka ubugome bitabe, tunganira Imana. Uyu Yesu abwira abigishwa ngo: "Bigishwa, burya ibyakagombye kubahagarikisha imitima nta mbaraga bifite. Iyo unyizeye ndwana nabyo wicecekeye. Gahunda ni ukwizera Imana yantumye, kandi nanjye mukanyizera." Uyu mugabo witwa Yesu wavuze ngo ntibahagarike imitima ni umugabo ushoboye, ntatinya urugamba. Aherutse gukora akantu ahitwa Inayini n'ejo bundi. Inayini hari umugore wari uherutse guhura n'ikigeragezo ngo apfushe umugabo. Apfushije umugabo, bene wabo baramubwira bati: "Umva madamu, urabizi ko umuntu utarabyaye umuhungu mu muco wacu w'Abisirayeli tugomba kumusenda, akagenda akajya iwabo, ibye tukabigabana." Umugore ati: "Iryo tegeko ndarizi, ariko nanjye mfite ingingo indengera." Batubwa: "Ingingo ikurengera ni iyihe? Nta mwana ufite?" Umugore ati: "Ndatwite, munyitege, ndatwite, munyitege. Mwebwe muri kureba ku biboneka, ariko ndatwite." Abagiye gusenga ngo indi izavemo, abagiye mu bapfumu, abahamagaye imana z'iwabo, umugore nawe ahamagara Imana yo mu ijuru, arayibwira ngo: "Dore amahirwe ya mbere yarancitse, ariko kandi nzi ko ufite n'amahirwe ya kabiri. Ndashimira Imana ifite andi mahirwe." Haleluya. Si ubwo uranyumvise? Yego. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Si ubwo wakwihutisha ingoma ukancurangire neza? Ihutisha ingoma. Oh, ku birenge byawe imfubyi zibona ababyeyi, ku birenge byawe abakene barambara, ku birenge byawe tuhabonera amahoro. Amarira tuzana ntabwo ariyo dutahana. Ku birenge byawe. Abatananiwe bakomera Imana amashyi. Amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ihutisha ingoma twumve. Murekeraho, nta muntu n'umwe ugwa ku birenge by'Imana, twese turahatabarirwa. Amen. Uyu mugore abwira Imana ngo: "Ndabizi ko amahirwe ya mbere yo yashitse, ariko uracyafite andi mahirwe." Hano bakavuga ati: "Tuzanabigabana." Umugore akajya gusenga, bagiye kumva bumva ngo umugore yabyaye. Bati: "Mutubarize, yabyaye iki?" Abagiye kureba bati: "Madata, ubwiza ukuri, wabyaye iki?" Undi ati: "Nabyaye umuhungu." Bamubwira bati: "Mada, uzagira amahirwe, uwo mwana ntapfe." Mugore ati: "Iyo niringiye itegeka urupfu, ntabwo urupfu ruyitegeka." Hanyuma birangira umwana w'uyu mugore apfuye. Uyu mugore ati katika, ndahambiriza, ndaritura, ndamenagura, ndubika, ndashwanyaguza, akabona akana ntaguhumeka, ati: "Mana, nkoze ibiki?" Reka nguhanurire, mfatira uwo muri kumwe mu kigerageza, umunkore mu kiganza, umumbwire ngo mu kigeragezo ushobora kwibwira ngo Imana ntimuri kumwe, naho yagiye guhagarara aho kiri bukwicire. Ongera umukore mu kiganza, umumbwirire ngo, ariko mukore mu kiganza, umumbwire ngo hirya y'inzuki abera turya ubuki. Ongera umumbwire ngo avoka y'umukene imanuka ihiye. Uyu mugore bati: "Mana, ni wowe twavuganye cyangwa si wowe?" Imana iraceceka. Reka nongere nguhanurire, nubwo icecetse ariko iri gukora. Gukora kwayo ayiselayi kuraruta kuvuga. Imana ivuga bike igakora byinshi, abantu bavuga byinshi bagakora bike. Ariko Imana yacu ikora byinshi ikavuga bike. Yego. Imana ihimba. Iri kubwira Mose ngo ibajyanye mu gihugu cy'amata n'ubuki. Yavuze amata, ivuga n'ubuki, ntiyigeze ivuga Abanaki, ntiyigeze ivuga inyanja, ntiyigeze ivuga Yeriko, ariko nubwo itabivuze yarabikoze. Haleluya, haleluya, haleluya. Tosheli bayizeni, nibyo itavuze izabikora. Hajya ngo ni umuyobozi wa gahunda. Muraho neza, umuyobozi wa gahunda. Umutwe wawe, amatwi yawe, mbese icyo gice cyose cyo hejuru Imana ikirinze kugira ibibazo. Amatwi yawe Imana irayazibuye, uwo mutwe ukurya buri munsi ntabwo uzongera. Hanyuma Imana irambwiye ngo aho kuja kubagwa, ahubwo Imana iteretse umugisha mu biganza byawe. Haleluya. Amarira azashira, bana b'Imana mwe, Yesu dukorera azatugeza ahatambika. Amarira azashira. Oh! Amarira azashira, ibibazo bikuweho, Yesu dukorera azatugeza ahatambika. Amarira azashira. Oh! Yesu dukorera azatugeza ahatambika. Yesu dukorera azatugeza ahatambika. Murekera Imana ivuga bike, yarangiza igakora byinshi. Yabwiye Mose ngo ni igihugu cy'amata n'ubuki. Mose araza abwira Abisirayeli ati: "Mvuganye nayo." Ivuze ngo iki? Mose ati: "Mureke mbabwire uko ivuze. Iravuze ngo idukuye muri iki gihugu cy'uburetwa, itujyanye mu gihugu cy'amata n'ubuki." Umwisiraheli wa mbere abavuza indimi ati: "Sasu asanti vraiment, donc ndibaza qu'est-ce que c'est un serpent." Mo uwananirwa amata ntiyananirwa ubuki. Undi ati: "Mo abadogiteri babuzanya amata, ntawubuzanya ubuki, tugende." Ye ibahisha amahangane ya. Ibahisha ko Farawo afite abakonikoni abitse mu rugo bamuragurira. Muribuka ko Mose yaje akabwira Farawo ngo rekura. Farawo ati ceceka. Mose ati ndiho yantumye. Farawo ati ngo iki? Mose ati ni Imana ishobora byose, ni kimenyimenyi. Mose abafashe inkoni aterera hasi, ihinduka inzoka. Mose ati wabibonye? Farawo ati ndi kubibona. Mose arambura ukuboko. Farawo ati "Hano hirya mfite abahungu babikora." Kandi mwanariganye, kuko Mose abahanga bavuga ko yize mu ishuri ry'ubukonikoni. Ubundi Imana igukoresha inyuze mu byo wize. Imana ikoresha umuntu inyuze mu byo yize. Impamvu yahamagaye Aburahamu ikamubwira ngo sohoka ube ari inyenyeri, iramubwira ngo n'urubyaro rwe niko ruzanga. Abahanga bavuga ko Aburahamu yari yarize géographie. Bivuze neza ra? Yego. Siko nsigaye nziga Ifaransa, nsigaye naravuga nti vraiment. Donc ndibaza noneho Farawo ngo yagiraga abakonikoni yari yarabitse mu gikari, umwe yitwaga Yani, undi yitwaga Yambure. Nicyo cyiza cyo kwiga Bibiliya. Murazana ituro, muri aho ariko? Muraho neza. Muri aho. Hanyuma Bayani baraza babwira Farawo bati ari kukubesha. Ngo iki? Farawo ati murebera ngo ahinduye inkoni inzoka. Bayani bati natwe ibi turabizi, cokora uyu munsi mu ishuri yanabaga uwa mbere tugakurikiraho. Bayani bati reka natwe tukwereke. Batereye hasi inkoni na Mose yayitereye hasi, hanyuma ngo zose zihinduka inzoka. Mose ati katika, ndashwanyaguza, ndamenagura, ndubika, akabona byose bibaye inzoka. Reka nkubwire, nubwo byose ubona bisa, ibyavuzwe n'Imana ni original. Umva igitangaza, iyi nzoka ya Mose ngo yarahagurutse, irangije irema, irangije irongera irunama, itoragura za zindi. Imaze kuzitoragura izibika mu nda. Ngiye guhanura ubuhanuzi bukomeye. Hanyuma iyo Farawo agira ubwenge yari guhita yaka Mose iyi nkoni, ariko Farawo ntiyabishobora kuko iyi nkoni yatanzwe n'Imana. Impamvu y'iyi nkoni ni ukugira ngo imire iz'abakonikoni tuzigendane mu kiganza. Inkoni yacu yazimize izifite mu nda. Ni nayo mpamvu tutazapfa, kuko tubafiteho ububasha, ariko bo nta bubasha badufiteho. Imana ihimbaze. Ndafashijwe. Niyo mpamvu umurozi avuga ngo ntuzabyara, agatungurwa no guhurira nawe mwagiye gukingiza. Muranyumvise? Cyane. Inkoni ya Mose yagendanye jedridina, kuko inzoka ya Mose yatoraguye utuyoka tw'abakonikoni. Mose arambura ukuboko ahita ayifata ihinduka inkoni. Za nzoka zikiri mu nda y'inkoni cyangwa se mu nda y'inzoka. Muranyumvise? Yego. Muranyumvise? Yego. Kera entre izinansi nicyo cyatumye barageze ku nyanja, Imana ikabwira Mose ngo uhore urambura inkoni gusa, kuko inkoni irimo ububasha. Hallelujah. Igendana imbaraga z'abakonikoni, iba yazitesheje. Iminota iragiye, noneho rata ntabwo ari kwira. Noneho uyu mugore aracaha ati kwa jinage ko nabona kana nta kuzuka. Ati nta kundi, nubwo ntari mpari ashobora kuba yaratinze kuvuga iyi nkuru, ariko biratinda barayimenya. Baraza bati mada ibyo twumvise nibyo? Undi ati nibyo. Sohora ako gatumbi rero tugende, twamaze kugura n'imva, twamaze kugura. Uje gushingura akaza azanye n'umukarani. Satani, tugiye gushingura akakana ka wa mugore, kandi turahita tumusenda, tugabana ibye. Karani, urumva rero, ngwino tugende mwana, urikorera igitanda. Abaje gutabara bakaza batazanywe no gutabara, ahubwo bishimiye no kugabana. Bageze bati: "Mata, gira vuba idukereza." Mudamu ati: "Mureke ngasiga amavuta." Bandi bati: "Ntiturategereza isiga ry'amavuta, mube musohoye ibintu tube turagabana, n'ubundi kariya kana ntigateze kuzuka, byarangiye na se yarapfuye, muzi ko se yapfuye, ubu twaramushinguye, kariya kana rero nako gakurikiye se, mube musohoye ibitanda tube turagabana." Igihe bari kugabagabana, umukuru w'umuryango ati: "Buretse batagira ngo twashinyaguriye umurambo, buri wese ibyo amaze kugabana aba abyegetse, tubanze twikize uyu murambo, twihute tujye urusororo, noneho turagaruka buri wese ari gushikira ibyo yagabanye." Iyi nkuru ngo Yesu ayimenya atarahari. Tega amatwi unyumve. Ahantu Yesu yari ari kugera i Nayini rwari urugendo rw'iminsi 7, ariko kubera ko ashoboye byose yahagenze umunsi nijoro, ahura n'abikoreye ikiriba. Ahagenda umunsi nijoro. Urumva ukuntu ibiduhagarikisha umutima abirusha gukomera? Yego. Aravuga ati: "Nimuture." Bati: "Turi kwihuta tugiye urusororo." Umva icyo nkundira Yesu: ahura nabo batarashingura. Mutanyumvise, baratwikorera ariko ntabwo badushingura. Ahura nabo batari bagira gute? Batari bashingura. Ahagarara hagati bataragera irusororo. Ntabwo agutabarira irusororo. Hagati y'aho utuye no kugera irusororo, Yesu arahahagaze. Haguruka utere hareruya. Haleluya, amen. Aravuga ati: "Nimuture." Yego. Bati: "Aka kana byarangiye na se byararangiye." Yesu ati: "Se yapfuye ntarahagera, aka ko kapfuye nabimenye." Bati: "Yesu, widukereza." Yesu atabahuye nanjye aho gushingura barashima. Ubu se muranyumvise? Yego. Abahuye na Yesu aho gushingura barashima. Bati: "Reka tugusobanure." Ati: "Ngewe nta muntu usobanurira ibyanyu, mbizi mwese mutaravuga." Ahita avuga ati: "Muhungu," batamenye ko ari n'agahungu tutabivuze, "ndagutegetse byuka." Bati: "Reka turebe Yesu waramuha." Yesu ngo afate ukuboko ka kana ngo amusubiza nyina. Ngiye kuguhanurira ubuhanuzi bukomeye. Humura, ibyawe Yesu azi aho biherereye. Ndafashijwe, ndafashijwe. Yego. Wari mu biti nijoro kubw'ibyaha byanjye, byaragushenjaguye pe n'urubanza rwanjye. Ubona ko nibagiwe, Yesu uzanyibutse bya byuya byawe wabize ku bwanjye. Intumwa zagusizeyo zarakuzinu, natwe ntabwo twashobora kubigereranya. Reka nsabe abakameramani babe bakuyeho kamera gatoya gusa. Ndashaka guhanurira Rugaba. Nizere ko mwabikuyeho. Imana irambwiye ngo nkubwire ngo yomoye umutima wawe ihereye muri nyina w'igikomere. Umuntu ashobora kugendana n'igikomere atashobora kubwira abantu, atajya kwa dogiteri ngo abwire dogiteri ngo ndababara. Ariko izi komora, izana ibyomoro biruta ibikomere umuntu aba afite. Irambwiye ngo irakomoye. Mbonye marayika azanye amafi, arangije araguhereza, agufata ukuboko, arakubwira ngo ngwino nkwereke n'aho uzayororera. Mbonye akujyanye ahantu heza, arakubwira ngo ngaho ororera, orora, orora. Ngiye kubona mbona ya mafi abyaye andi mafi menshi. Imana yambwira ngo mwubakiye ubuzima, ubuzima, ubuzima bugeretseho ubuzima. Nubatse ubuzima. Hallelujah. Kandi nubatse urugo rwe. Ibiguca intege ntibizabura, ariko iyaguhamagaye iguhaye imbaraga za none n'iz'ejo hazaza. Izina ryawe rigiye kumenyekana kuruta uko uyu munsi utekereza ko abantu bakuzi. Mbonye izina ryawe ribaye rinini cyane. Imana irambwira ngo ni izina mpesheje agaciro, kuko azatungwa naryo. Ugiye guhamagarwa n'abantu benshi bakomeye, ugiye kwicara n'abantu bakomeye, ugiye guhamagarwa mu nama nkuru, ugiye kujya ugenda mu ndege nk'uko umuntu ajya gutega coaster Nyabugogo. Imana irambwiye ngo iguciriye inzira zo mu birere. Niba hari ikintu gihwereza akarande, niba hari ikintu cyica akarande igasinzira, niyo wicaye muri RwandAir ya nayicayemo nkayoga nti wabazimuwe b'iwacu, ndakwihanije n'undi munsi bagiye hejuru, ntimuzongere kwegura umutwe. Uyu munsi ngendeye mu ndege inshuro 10 n'izi. Kagasura dufite ni Yesu, ibi byishimo dufite ni Yesu. Batwibaza ariko barahebye, hahirwa uwacaniwe n'Imana. Awe mucuranzi nawe. Oh, burya koko uwacaniwe n'Imana iranamwenyegereza, ko twatewe mu rugo rw'Imana tuzashishira mu bikari bya akagasura dufite. Oh, ibi byishimo dufite ni Yesu. Twibaza ariko barahetse, hahirwa uwacaniwe n'Imana. Murekeraho. Va kuri telefone nkubwire, abahanuye stroke bari bari mu mwuka. Imana irambwiye ngo wari umugambi w'abadayimoni, ntabwo wari kuzarama, ariko kubera ko wahisemo neza uzarama. Kandi si nawe wenyine wari kuzaba upfuye ukenyutse, uwo mwuka mu muryango wanyu ubamo. Imana irambwiye ngo wowe ntuzagukurikirana. Maze kandi mbonye umuntu aguhereje kontaki. Imana irambwira ngo muhaye kuzajya yitwara. Mbonye catégorie nyinshi zigerekeranye, hajya bibaga byinshi nabyo. Yego. Bibaga byinshi. Mbonye ari Aherutse nka kubona bine. be. Mbonye ari nka bine rwose bikurikiranye. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo Yatangiye tesha kuzibona. Motovetayize. Uzi ko hariho kamwe di mbonye ishizeho bine. Teshwa ivayizone. Imana ihimbaze. Kandi niwitwara neza. Mbonye hari kampani iguhamagaye muri Amerika, mbona uri gutwara ikimodoka cya rukururane. Hajya namwe niko mucitara. Ngiye kubona mbona cyanditseho ngo "Transit good". Numva ijwi rirambwiye ngo uwo ndashaka kumuhesha agaciro mu muryango wabo, niwe bazaje bahamagara ngo "boss". Uzi ko amasaha yagiye we? Noneho rero nari ngeze ku ijambo rivuze ngo ibyawe Yesu azi aho biherereye. Afata umwana amuhereza nyina. Abari basize bagabanye banyuze mu maguru ya Yesu bati: "Wa mutipe ni umuhatari." Bari basize abanyantege nke babyicayeho, bati: "Mubihambure vuba." Abandi bati: "Bigenze gute?" Ati: "Duhuye n'umugabo uturusha amaboko." Abari basigaye ku bintu bati: "Ntimutubwire ko ari mwene Mariya?" Abandi bati: "Ni uwo mwamumenye, niwe uvuguruza imigambi, niwe uha agaciro abantu bakambuye, niwe urema ibitariho bikabaho, niwe utegeka urupfu kuko rufite mu kiganza." Amen. Uwo niwe wavuze ngo ntimuhagarike imitima. Aherutse gukora ikindi kintu i Babuloni hotwayidi dayi. Uwitwa Nebukadinezari ngo yabwiye ba Saduraka, Meshake na Bedenego, arababwira ngo: "Ndashaka ko namwe muramya ibigirwamana, igishushanyo nabajije." Ba Saduraka baramubwira ngo: "Twebwe twamaze kwizera iruta ibishushanyo, twamaze kwizera ishobora byose." Nebukadinezari ati: "Ntabwo mwakora nk'ibyo abandi bakoze?" Baramubwira bati: "Twe twamaze kumenya ko ijuru atari ivangamutungo, ni umuntu ku giti cye, ntabwo turakora ibyo abandi bakoze." Guteze Nebukadinezari ngo agira umujinya, aravuga ngo: "Ubwo ni iyihe mana yabasha kubanga?" Baramubwira bati: "Reka tukubwire, iyo twizeye dufitanye nayo amakuru. Uyu munsi nubwo itadukiza, yigeze idukiza. Uyu munsi ishobora guceceka, ariko yigeze ivugana natwe, dufite ibihamya." Yesu yari akiri mu ijuru ataraza kuducungura, ngo yumva ba Saduraka bavuza Imana neza. Niba hari umuntu Imana ikunda, ni uyivuze neza mu bibazo. Uzi ko utanyumvise? Iyo uvuze Imana neza mu bibazo, ihaguruka no mu gihe kitari icyo guhaguruka. Hallelujah. Yesu abwira se, abwira Imana ngo: "Ndagiye, bariya bagabo bakuvuze neza, nubwo igihe cyanjye cyo kuja gucungura kitara, ariko mbaye ngiye." Iyo ukiranuka uhagurutsa Imana, ikaza no mu gihe kitari icyo kuza. Yesu araza. Basaduraka babwira Nebukadinezari bati: "Mutubohe vuba." Nebukadinezari ati: "Mubanze umva we, mwenyegeze itanura karindwi, ubundi wenda nibabona umuriro ugurumana baragira ubwoba." Igihe abandi bari kwenyegeza itanura, Yesu atambuka iruhande rwa ba Saduraka, arabapepera ati: "Muhumure, mbatanzemo." Niba hari ikintu kidukomeza, tureba ibyo ab'isi batareba, Hallelujah. twumva ibyo batumva. Hallelujah. Baratuvuma, tukumva ijwi rituvumura. Ha, baraturoga, tukumva ijwi ritubwira ngo ubwo burozi bubaye mayoneze. Burije, dutahe. Gutabara umukiranutsi, ibyaremwe byose abitiza amatwi. Muranyumvise? Cyane. Yesu abwira umuriro ati: "Mugomba kwitegura, hano haje abashyitsi kandi barasenze, ntabwo basenga ngo bagire no gutwikwa n'umuriro." Umuriro guti: "Turabyumvishe bose, ahubwo tubwira uko turifata." Ha! Yesu ati: "Mukwiye kugira disipurine, muremera ngenda abadirija." Umuriro guti: "Nta kibazo, uri dirija mwiza." Ha! Hanyuma. Nebukadinezari ngo munshakire abasore bafite imbaraga, banjugunyire ba Saduraka. Hanyuma babara rimwe, kabiri, gatatu, ngo bajugunye mu muriro. Yesu ahita adirije umuriro, ahubwo ati: "Usimbuka ba Saduraka, ufata ababajugunye." Kabiri, umuriro uca ingoyi ziziritse amaboko, ariko wirinda gukora ku maboko yakoreye Imana. Haleluya. Ndafashijwe. Ngoyi zigomba gucika, ariko amaboko yakoreye Imana ntabwo agira icyo atwarwa n'umuriro. Muvuge ngo amen. Amen. Nebukadinezari ngo ategereze abo yatumye, abona ntibaje. Ati: "Babandi natumye bari he?" Abandi bati: "Nibo bahiye mbere." Nebukadinezari ati: "Ko ndi kumva gitari mu muriro, ko ndi kumva na synthé?" Naho Yesu yagezemo aba byose. Yesu ni byose, umufite ntacyo wabasha gukena. Haleluya. Haleluya. Mwami wanjye Yesu, uri ngabingingira ngo simbere n'inyuma, singikangwa na Satani, ngo simbere n'inyuma, singikangwa na Satani. Umva, Satani kuko ari umwanzi, anteza ibibazo byinshi, ubupfubyi no kwigunga, ubukene ndetse n'indwara, gupfusha no kwiganyira, abanzi bahagurutse kurwanya. Ariko ijambo ryawe rikakomeza umutima. Mwami wanjye Yesu, uri ngabingira. Nimuntere umujinya, nzagaruka. Ari ku ijambo ryawe. Oh, rikankomeza umutima. Mwami wanjye Yesu, uri ngabinkingira. Ngo Nebukadinezari yumva za synthé, yumva kita, ngo agira amatsiko ati: "Niko umuriro wabaye synthé ijyana?" Bati: "Itegereze neza." Hajya twajugunye banga? Abandi bati: "Ni batatu." Ati: "Reka da, ndi kubonamo bane, kandi uwa kane we ntasanzwe, ishusho ye irasa ni iy'umwana." Baravuga ati: "Basadura," bati: "Perezida, mwanyemera mukaza?" Basadura bati: "Hasigaye korasi imwe, yari yarabitubwiye." Yari yarabitubwiye. Oh, yari yarabitubwiye. Yari yarabitubwiye. Ye, ni ukubera Imana. Ni ukubera. Oh, ntabwo ari amashuri. Ni ukubera. Ikindi kandi ntabwo ari imiryango. Ni ukubera Imana. Burije, mwareka tugasoza, tukazagarukara. Noneho Nebukadinezari ati: "Mwambabarira mukaza, ko tubategereje, dufite amatsiko yo kubakoraho ngo twumve uko bimeze." Mutanuka umwotsi. Dufite amatsiko. Basaduraka bati: "Hari ikorasi imwe yari isigaye." Iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, ariko icyo nzi ni Ari byo nkwiriye gukora. Barakorewe. Ariko icyo nzi, ari byo nkwiriye gukora. Murekeraho. Nebukadinezari ati: "Mwambabarira, kandi n'uwo muri kumwe namaze kumumenya." Ubundi abahanga bavuga ko mu bantu beretswe ko Yesu azaza, Nebukadinezari arimo. "Namaze kumumenya, mumumpendahendere nawe musohokane." Yesu abwira ba Saduraka ati: "Mugende, njye ndasigara." Bati: "Databuja, kubera ko usigaye?" Arabwira ati: "Uyu munsi ni mwebwe ndokoye, ejo ntegereje ba Rugaba ngo nabo nzabarokore. Uyu munsi ni mwebwe ndokoye, ariko n'aba Vestine bari inyuma kugira ngo mbarokore uyu muriro." Akira ubuhanuzi buvuze ngo Imana iracyakora. Haleluya, haleluya, haleluya. Yatubwiye ngo ni Imana ishoboye byose. Niba yarazimije umuriro Basaduraka bakawubyiniramo, ibyawe izabinanirwa. Uwo niwe wavuze ngo ntimuhagarike imitima. Aherutse gukora ikindi, Daniyeli bamujugunye mu rwobo, arangije ngo amutangamo, abwira intare ati: "Ndabizi ko mumaze karindwi." Intare ziti: "Urabizi ko dushonje." Yesu ati: "Mwongere mufate ibihe." Ziti: "Kubera iki?" Yesu ati: "Mugiye kubona umushyitsi kandi yarasenze." Intare ziti: "Ntitwagusuzugura, ari wowe muyobozi wacu, kuko ni wowe ntare yo mu muryango wa Yuda." Iya mbere iti: "Nshingiye ko ari itegeko riturutse mu kanwa kawe, mbaye matera." Iya kabiri iti: "Nanjye ndaba couvre-lit." Iya gatatu iti: "Nanjye ndaba umusego." Iya kane iti: "Nanjye ndacunga umutekano." Ntabwo yaba yaravuzweho nawe ngo ararahangayitse. Daniyeli ngo niba hari ibitotsi yigeze asinzira akagubwa neza, ni igihe yari mu rwobo rw'intare. Uwo wasinzirije Daniyeli akamucungira umutekano niwe uvuze ngo ntimuhagarike imitima, mwizere Imana nawe muyize. Tumwizere. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Muhaguruke dusenge, haguruka dusenge, haguruka dusenge. Ibiduhagarikisha umutima tubana nabyo muri karitsiye birahari, aho ukorera birahari, ibigutega ngo nturabona akazi birahari, ariko akira ubuhanuzi uvuze ngo ntuhagarike. Haleluya. Kora mugenzi wawe mu kiganza, umubwire ngo ntiwongere guhagarika umutima. Yego, haguruka. Mana yacu, ise Umwami wacu Yesu Kirisito, Ibaswe nyir'ibihe. Imana ihumuriza abasenga, Imana irwana urugamba. Haleluya, haleluya, haleluya. Ubwo uduhumurije turahumuye. Twabonaga ibiduhangayikishije turi kurebana nabyo, tukagira ngo hari icyo byadutwara, ariko utumeneye ibanga, uratubwiye ngo ntiduhagarike imitima. Haleluya, haleluya. Turakomeye kuko dukomejwe nawe. Ibaswe nyir'ibihe. Aba bagabo barakomeye, aba basore barakomeye, aba bagore barakomeye, urubyiruko rurakomeye, kuko uwo twiringiye, Haleluya. uwo twiringiye Haleluya. ngo arusha amaboko ibiduhagarikisha umutima. Turaryamye, turasinziriye kuko twiseguye Kirisito. Tugukomeye mu mashi, uri intwari, uri imfura mu bazutse, uri igihangange, urera imfubyi zigakura, wita ku bapfakazi, ni wowe womora imitima ikomeretse. Ntituzakuvaho. Niwakira amashi kandi niwakira impundu. Imana irambwiye ngo buri wese niyumve: Imana iremye ibitari biriho kugira ngo bibeho, bimenyekanye ko twasenze, kuko buri wese agiye kuvana ahura n'igitangaza. Haleluya, haleluya, Ni Imana yishuye amadeni, ni Imana itanze amahoro mu ngo, ni Imana ihaye abagabo mu agaciro mu ngo, ni Imana ihaye abana bacu ubwenge, abana bose baje gusenga. Imana irambwira ngo igihembwe cya gatatu kizababera cyiza. Haleluya. Haleluya. Ni Imana itanze amashuri ku bantu badepoje, ni Imana itanze amaviza. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni Imana yubatse iri torero ngo rikomere. Haleluya. Mbonye urusengero rwiza cyane. Haleluya. Mbona abanyamahanga bari kuza kurureba. Imana itanze imbaraga, itanze abaterankunga, kandi iravuze ngo ibakuyeho igitutsi. Umuntu wese wateranye, warindiriye mu nzu y'Imana, ngo atahanye cadeau ifatika.